Ni imodoka yo mu bwoko bwa Hiace yavaga mu muhanda Byumba Karuruma Nyabugogo yaje kugera ahazwi nka Nyabugogo izanye abagenzi, bityo ngo igikata umuhanda werekeza muri gare ya Nyabugogo igahita ishya igakongoka. Gusa abaturage bavuga ko abagenzi bose bari barimo bavuyemo ari bazima. Tangiye byaka nk'akabuje mbona irafashwe iragurumanya, basukamo amata, basukamo super deep, tubona iragurumanya we. Abantu bagiye bavamo gake gake biruka biruka bapakurura n'ibintu baraguruka, batangira kuzimya, bazanya na kizimya moto gatoya, basa nko guhuhamo barayikongeza. Sinitse tuyivana Karuruma, imodoka irimo iracika intege, abagenzi baviramo hariya, igeze hariya muri feruje noneho itangira gucumba. Icumbya ati nimujye kuzana amazi. Nijye wari ufite n'akabido ngiye kuzana amazi ari n'amata byose twasutsemo. Noneho imodoka igeze aho ngaho ureba, aho ngaho igeze ademaye yanga kudema, ikubita sinyari y'amatara, niko kwita icumbi itishya yagurumanya umuriro ugera hejuru. Abwo nuko ziriya nsinga ziri hejuru cyane, nabyo biba byagize ikibazo mu mujyi. Hariya uburyo uturitsemo yakoze urugendo rurerure, urumva ntibayishyiramo amazi, umuntu yaturitse cyane. Ashobora gutuma imodoka ishya, ariko kuba yakoze urugendo rurerure ariko ikaba itariparikingi, hari harimo abantu yari inuzuye. Noneho buri ikintu cyabayeho yari igabwa ifite n'utundi tubazo buriya imodoka. Nje nari mpagaze hariya haruguru ahantu bita ku isi ya cyenda, mpita mbona imodoka ipine rya mbere riraturitse, yumva irya kabiri riraturitse. Mpita mbona umuriro ugiye hejuru, ariko sinzi icyabiteye, nabonye imodoka iturika, ariko yari iri kwaka byatanze, wagira ngo bari bayimenye iyo nayo isanzwe. Nshobore kuba nyine mbona imodoka iragurumanye, sinzi nyine icyaba cyabiteye. Abantu bari bavuyemo yari iparitse hariya nyine bagiye gufata abagenzi. Yahiye iragurumana yose, ureba ko nta gisigaye, yasigaye ibyuma byonyine. Abaturage bavuga ko iyi nkongi yabatewe n'uburangare bw'umushoferi wari utwaye iyi modoka nk'uko babigarukagaho. Hari igihe wenda aba yakoze urugendo rurerure cyangwa ari insinga zihuje wenda zikora siriko, no gushyira kwa moteri. Kuko n'ubundi uriya mushoferi nawe yanze kuva ku izima, agombye kumukururamo. Byashoboka ko yagiye urugendo rurerure. Yakoze urugendo rurerure, ntabwo yari akayikontorora, kuko nawe yanze kuvamo, agombye kumukurura kugira ngo afere. Siriko ageze hano muri feruje araparika, abantu bavamo bose bamaze kuvamo ihitisha. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yahavaga, ishami rya polisi rishinzwe gukumira inkongi ryari rimaze kuyizimya, n'ubwo n'ubundi ntacyo baramiraga, ndetse kandi bakinakomeje iperereza ngo hamenyekane neza icyaba cyatumye imodoka ifatwa n'inkongi y'umuriro. Ubwo twageragezaga kuvugisha umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda, ntabwo byigeze bidukundira. Ngendije Hami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Araza ageze hano, ntabwo yahanyaye n'intare, ntiyahamaze n'iminsi rwose, yahereye ko umugore nabwo aramanuka. Mugwaneza Sharire ni umugabo utuye mu murenge wa Rwimiyaga, aha ni mu karere ka Nyagatare. Arimo araganiriza umunyamakuru wa BTN TV uburyo ki umugore we yamutaye akamutana abana, ku ruhungu we akaba abayeho ubuzima bushaririye. Twari twashakanye uburyo butemewe n'amategeko, ntangira rero gahunda zo kugira ngo njye iwabo njye kwirega no kumusaba n'ibiki no gukora. Ndabikora, ndagenda, nagiye jyenyine n'inshuti yanjye umugabo bita Nsanzwe. Noneho igihe kigeze, umugore maze kumusaba iwabo no kumukwa, aragaruka. Agarutse akajya, umugore nawe twaba turi kumwe n'aba ngiye nko kuri dayari, ubwo najyaga nkora akazi ko kugemura amata y'abaturanyi, hasanga yagiye, nkamuhamagara, ese uri? Ati natashye. Ese byagenze bite? Ati natashye, ntumbaze ibindi. Akagenda, nkirukanka nkakurikira, nkajya gucyura akanga imvugo n'imwe ngo ntagashaka kubana nanjye. Nta kindi, ese mwapfuye iki? Nta kindi, sinishaka kubana nawe. Bibaho, umwaka urashira, umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu. Ejo bundi nibwo yagize ate, yagiye ku 2022. Yaragiye
amari wabo amezi atandatu asigana n'abana ndirukanka ndamucyura arangarananira aravuga ati sinyishaka kubana nawe urumva nibyo ngibyabayo bukeye muhamagaye ariko se n'ubu ubu ntiwagaruka mu rugo ngo usange abana bawe ambwira ati se ndagaruka n'ubundi cyanjyanye cyararangiye nke niba wigumiye akomeza avuga ko kandi yagerageje kujya kumucyura akohereza abana be ngo bajye kumucyura ariko uyu mugore n'ubundi wakanga akababera ibamba ngo nahaziye ngo nahamare n'iminsi ibiri atari kurabona ubu ngubu nzaguma iwacu nkese ko nagucyuye ukananira nkugire ati ushaka uburyo naza abana bari bakiga abana baruhutse mfata abana mbahereza itike ndabategera mbageza Nyagatare mbahereza abamotari b'iwabo barabatwara ndababwira rero mugende mubwire sogokuru wanyu na nyogokuru uko muje gutwara nyoko mutari bumusige nuko byagenze umugore agaruka araza ageze hano ntabwo yahanyaye n'inka ntiyahamaze n'iminsi rwose yahereye ko umugore nabwo aramanuka yigira hano kwa nyirabukwe akahaba gutyo akazamuka aba mu rugo genyine akaza saa tatu saa yine z'ijoro ngumva arakomanga akingura namubaza ngo uvuye hehe aya masaha akirukanka agasubira kwa nyirabukwe ati yaranyije ubuyobozi rero icyo mbusaba ni ukundenganura kuko ndarushye ndarushye kuzerera umugore yanyanganyishije n'abamudugudu yanyanganyishije n'akagari umurenge akarere niko ntaragongana nako telefone igendanwa y'uyu mudamu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuyihamagara inshuro zirenga esheshatu zose asanga itari ku murongo umugabo kandi avuga ko iki kibazo kizwi n'inzego z'ibanze muri uyu murenge ibyatumye twifuza kumenya iby'iki kibazo neza umunyamakuru wa BTN TV agerageza guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwimiyaga ariko ntibyadukundira usanzwe mu muco nyarwanda umugore iyo yahukanye umugabo ategura inzoga ndetse akanatoranya bamwe mu bagabo b'inshuti z'umuryango bakajya gucyura umugore gusa ariko igitangaje ni uburyo cy'uyu mugabo yohereje abana kujya gucyura nyina ubabyara ni inkuru ya Janvier Kamanzi mu ijwi rya Jeremy Iradukunda mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda Ishuri ryisumbuye rya Migongo riri mu karere ka Kirehe inkubi y'umuyaga yaherutse gutwara ibisenge by'ibyumba by'amashuri 13 ryahawe isakaro ry'amabati 587 n'imifuniko y'amabati 42 kugira ngo ibyo byumba by'amashuri bisanwe byihutirwa abanyeshuri bongere kubyigiramo bidatenze umuyobozi wa groupe scolaire Mugongo Phineas Habimana yashimiye ubuyobozi bwabaye hafi atangaza ko mu gihe cyavuba abanyeshuri bagiye kongera kwigira muri ibi byumba bigiragamo kwahuye n'ibyago mu minsi ishize mikeya ubwo igisenge cyagurukaga ariko turashimira ubuyobozi bw'umurenge ubw'akarere bwahise buhagera butuba hafi ndetse budukorera ubuvugizi ubu rero by'umwihariko tukaba dushimira minisiteri minema ubungubu imaze kutugezaho amabati 587 tukaba dufite icyizere ko mu minsi ya vuba mikeya amashuri araba yongeye yasakawe kandi abanyeshuri barongera kwigira mu byumba bigiragamo amasomo agakomeza neza dore ko ubu ngubu uburyo bigaga twari twashyizeho ubundi buryo twari twifashishije ibyumba bibiri bya muri TVT twifashishije na workshop imwe rero tukaba dufite icyizere ko mu minsi ya vuba turaba twasumiye muri ibyo byumba bari basanzwe bigiramo abanyeshuri ni mu gihe minisiteri y'ibiza minema mu butumwa yatanze yatangaje ko twamaze kwinjira mu muhindo aho buri wese asabwa gushyira mu bikorwa ingamba zo gukumira no kwirinda ibiza bitandukanye muri ibi bihe by'imvura kugira ngo turusheho kubungabunga ubuzima bw'abantu no kwirinda ibihombo bitandukanye duterwa n'ibiza iyo bidakumiriwe hakiri kare umufasha Fabiola BTN TV mu karere ka Kirehe Neba kagateba nibamfata mfite ibyo 5000 nshora kandi ntunza abana bane harimo bariga
ese mbwira ukuntu bazamfata bakabinyambura bazitwa n'inzara iyi niyo sahane yanjye nyine itunze umuryango turashakisha gake gake nyine ariko nyine menerevari nubwo bayigabanyije nicyo gihumbi kugira ngo tukibone n'intambara kuri uyu wa mbere nibwo biteganijwe yuko amasomo ari buze gutangira hirya no hino mu gihugu by'umwihariko aho hari buze gutangizwa umwaka w'amashuri 2024-2025 ababyeyi benshi hirya no hino mu gihugu babyutse bakubitiriza kugira ngo babone minerivari babone n'ibikoresho byo kugira ngo umwana ajye kujya abashe kuba yakwerekeza ku ishuri bamwe mu babyeyi by'umwihariko abafite amikoro makeya leta ivuga yuko yashyizeho amashuri ahendutse amafaranga make kugira ngo babe bajye ku ishuri ariko hari uruhare rw'amafaranga make batanga kugira ngo babe bakunganira leta bamwe muri bo tuganiriye na bamwe mu bakora akazi k'ubuzunguzayi muri gare ya Nyabugogo baravuga ko nabo nta yandi mahitamo nta bundi buryo bafite bwo kuba bwakora aha niho bakuru umugati reka tuganire nabo batubwire ese abana babo bagiye ku ishuri nyuma y'uko ubu bucuruzi bakora bivugwa ko butemewe twebwe tuba turi hano tuze kugira gute gushaka amafaranga yo kwishyura kwishyura abana ku ishuri tukwishyura n'amazi ubu urabukuraho minerva rujya n'umwana ku ishuri yes nahereye nyabikanya mu kibina ntanga igihumbi ku munsi kandi uyakura hano yes nyakura ahangaha noneho ntabasha no kubona igihumbi kindi nka kibika umwana akazajya ku ishuri umwana wanjye yatangiye na yini yagiye ku ishuri ndi gushaka amakaye ubu nagiye ku ishuri mu gitondo none nagombye kujya kwishyura yego hari undi ariko narishyurira hari ukeneye amakaye barona haya amakaye duze ni bari ko bamutumye andi urumva ntaje hano nago umwana yabona ibikoresho by'ishuri hanyuma iyo mwumva hari no kurya byose bituruka hanga kuko mba nakoze korora aho nyene ibyo kurya by'abana nayo mashuri nayo amafaranga y'amashuri niho abana niho ibyo by'abana barya niho tubikura kwishyura inzu niho tubikura nyine mu gihe tutaranushoze ngo dushake amaseta turaguma tukaza tukagerageza hano ngewe mfite umwana ugiye mu wa gatandatu undi mukuru w'ishuri yararyanje kubera nta bushobozi nari mfite ubwo yagiye ku ishuri mfite tubiri twamuhaye amakayi na uniform nayimuhaye arayisanganywe kuko yarasanzwe yiga ubu ngubu nyine nubwo yagiye kwiga ariko nta minsi aramara ntarabona cya gihumbi bambwiye cyo gutya kandi nzagikura kuri aka gatara aba babyeyi bavuga ko mu gihe aka kazi bakora k'ubuzunguzayi ariko kabatunze n'imiryango yabo kukabirukanamo cyangwa se kukubabuza kugakora no kubambura ibishoro baba bafite biba bisa no gukura umwana wabo mu ishuri biba bisa no kubasohora mu nzu bari kubamo kuko ariho bakura buri kimwe cyose gishoboka cyane nakura he nakora iki mbese urabona naba indaya ko nshaje hari umuntu wambwira ngo ni karibu oya wenda wabona n'izindi ndaya zishaje ntiwamenye urabona hari umuntu wanyemera oya ntabwo umwuga buriya nabukora njye nzazunguza nibyanga nyine nzicara mpamvu dukora ibi ngibi ni uko nta bushobozi dufite bwo kuba twatera imbere natwe ngo dukore natwe abana bacu barye kuko tutajanga abana bacu baba inzererezi bakabura ibyo kurya ugasanga ni ibintu binyine bibaye inyandagazi minerva bikura hano muri aka kazi uyu mugati iyo nkucuruje rwose nkubona akazi n'ibyo kurya by'abana na minerva nkayibona ubu umuntu aramutse akwirukanye hano muri hano muri kano kazi ubwo ni kimwe no kwirukana umwana mu ishuri cyane rwose kandi biba bisaba ngo mbone iyo minerevari mbone icyo gihumbi mbone ibyo kurya mbone umwambaro ariko twebwe rubanda rugufi urumva ntacyo tuvuze ubwo yiyamamarizaga kuba umuyobozi w'umujyi wa kigali wungirije ushinzwe imibereho n'iterambere ry'ubukungu madame Urujeni Martine yabwiye abanyamujyi ko hari byinshi byakozwe mu guca ubucuruzi bw'akajagari ndetse no gufasha abagore batishoboye cyangwa se bafite amikoro make kubona aho bakorera no gukura imiryango yabo mu bibazo bashakirwa igishoro bakagira icyo bakora gusa bamwe mu bakora ubu bucuruzi bw'ubuzunguzayi bavuga ko bino bikorwa ndetse bagashyirwa no ku mariste ndetse bakanatumirwa no ku biro by'umujyi wa kigali ariko ugasanga ubufasha bari bijejwe batabuhawe ariyo mpamvu bagaruka muri aka kazi Urujeni Martine yatangaje ko hari byinshi biteganywa gukorwa muri iyi myaka itanu kugira ngo ubucuruzi bw'ubuzunguzayi bufatwa nk'ubuteme burusheho guhabwa umurongo niba rushimuwe biwe kike ve christian iyi ni BTN TV mu mujyi wa kigali